abagore bafite PCOS bakunze kugira uduheri ndetse n'amabara bitewe na testosterone nyinshi yongera ibikorwa byo kuvura indi misemburo mu mubiri. Ibi nanone bishobora guhindura uruhu rukayaga nko mu maso, ku mutwe n'igihimba, aho imvubura nyinshi ziba ziri. Uduheri tugaragara cyane cyane ku musaya no ku munwa, naho uruhu rufite amavuta menshi rwongera ibyaha byo kuzana amabara kuko utwenge tuva ku ruhu tugenda tuziba. Uduheri dushobora gukira hakoreshejwe uburyo bwiza bwo kuvura uruhu, harimo nko kweza uruhu kabiri ku munsi. Igihe bikomeje ni ngombwa kujya kwa muganga kuko bashobora kuguha amavuta cyangwa imiti bigufasha kugarura uruhu rwawe no kwirinda inkovu zihoraho. Bamwe mu bafite PCOS bashobora kugira imikurire ikabije y'ubwoya ahantu hadasanzwe ku mubiri w'umugore. Iyi ndwara PCOS ishobora gutuma hakura ubwoya bufite umubyimba kandi bwijimye mu bice nko mu maso, ku ijosi, ku gihimba cyangwa ku kibuno. Hakaba hari uburyo butandukanye bwo gukuraho ubwoya ku babishaka, harimo guhindura ibara, kogosha, uburyo bwo gukoresha ibishashara no gupfura. Ku gisubizo kirambye, hakoreshwa uburyo bwa laser cyangwa electrolysis mu gukuraho ubwoya hasigaye mu mizi yabwo. Icyakora ibi bishobora kuba bihenze. Muganga wawe ashobora kandi kuguha imiti igufasha kugabanya imikurire y'ubwoya. Ku rundi ruhande, abagore bamwe bafite PCOS bashobora kubura umusatsi biturutse ku misatsi ipfuka kenshi cyangwa igenda inanuka mu mubyimba. Icyo gihe muganga wawe ashobora kuguhereza igisubizo cyo gushyira agatambaro gafasha umusatsi gukura cyangwa akakwandikira indi miti kuvura. Naho bamwe mu bahura n'iki kibazo bahitamo guhinduranya uko imisatsi isokoje, guhinduranya amabara cyangwa imisatsi yomekwa. PCOS nanone ishobora gutera amabara ku ruhu, ibi bizwi nka acanthos nigricans. Aya mabara yijimye ashobora kugaragara mu kwaha, mu ijosi cyangwa mu mayasha ku buryo iyo hakuze uba wumva hahanda. Aya mabara ya acanthos nigricans ubwayo nta kibazo atwaye ku buzima, gusa abantu benshi bahangayikishwa n'uko bagaragara. Acanthos nigricans ntabwo ifitanye isano gusa na PCOS kuko ishobora kugaragara ku bantu bafite umubyibuho ukabije cyangwa abarwayi ba diyabete. Byumvikana ko kugerageza guta ibiro no kugira isukari iri ku murongo ku barwayi ba diyabete bituma aya mabara agenda agabanuka buhoro buhoro nubwo bishobora gufata igihe. Ku bindi bisobanuro bijyanye na PCOS ushobora kureba andi makuru n'ubuhamya bwatanzwe n'amatsinda y'abahuye n'ubu burwayi biri muri description y'iyi video. Mwakoze kubana natwe.